This love not for you and me. Be my Juliet and I'll be your Romeo, my love. It's the hand of God, now him bring you to me. It's indescribable what you mean to me. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo? Would you be my Juliet and I'll be your Romeo? My love, my love, oh. And when the stars come out at night, I'll think about you, my love, my love, oh. And in the dark I see your lovely eyes. Darling, you are my light, you are my love, oh. Like empty and I will find you everywhere you go. And like Chuck and Jake, our love will never grow old. Please be my Juliet and I'll be your Romeo, my love, oh yeah, yeah. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo, my love, my love, oh. When the stars come out at night, I'll be thinking about you, my love, my love. And in the dark I see your lovely eyes. Darling, you are my light, you are my love. Take my hand and walk with me, my love. Just say what you want and I'll get it for you, my love. Take my all, I give it all, and take it back. All I want is your love. You can take my all, I give it all, and take it back. All I want is your love. All I want is your love. Oh yeah. Think about you, my love, my love. And in the dark I see your lovely eyes. Darling, you are my light, you are my love, yeah. Be my Juliet and I'll be your Romeo, yeah, my love, you are my love. Would you be my Juliet and I'll be your Romeo? Juliet and I'll be your Romeo. Mbega rwageze bigarama rwangaramo uburenzo ku rwanamiza umutwe rutangira muze ngabo yanze gushira amakenga ati ndi nkera yabeza atoni icyogere mu kuba ntagome ntabaza nyiri cyubahiro mu ibugo ni mu bitaro taganira imbarto taramye n'ingenzi bari manwa mu batabazi gushaka kutagira imbeho umuntu yego aha hari hebe hari nyange zirusha kwera hari nyambeba yakuze neza ngwini wacu baragushaka izire sine ya mwiza uw'imico myiza idasanzwe niwe nyabusumba zimfura intege bwiza bwanyu ndutira buhose hari hebe hari nyange zirusha kwera hari nyambeba yakuze neza ngwini wacu baragushaka
agashoka iyizire bibero by'uruyumbu ari hehe uwantwaye umutima ngwino nyabusa nkugabire gaju ndaje ngusanga dore nyiramuye uko areshya ngo nguhobera n'urukundo ndoro yabeze uruje ndi mu bakobwa ari hehe ari hehe ari inyoni zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza ngwini wacu baragushaka izire se wowe kwezi gukina mu bicu twahabonywe n'abakamisha ngwini wacu baragushaka ngaho ngwino se cyuzuzo wowe cyuzuriza ababyeyi kigasagurira imiryango ngwini wacu baragushaka ari hehe ari hehe ari inyoni zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza ngwini wacu baragushaka iyizire nzobidahanda kaze neza umuteta bikwiye ari hehe rugabanya babisha ngo akuguyaguya kugushe neza iyizire icyogere mu nkuba rudatezuka ku rugamba ubutore niwe tubukesha sibo y'intore tukuririmbe ari hehe ari hehe ari inyoni zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza ngwini wacu baragushaka ubundi bwose n'umugozi rwa mugenzi kubitabura mugendera mu nyamibwa batija rwigema imbaraga rutendeze cyuma yari intwari nkuba kizigenza yakunze u Rwanda aranarupfira abawe twese turakurata muze shenge bana b'u Rwanda murakagwira nk'ubwoya bw'inka murakabyiruka nk'ubwatsi bwazo urwagasabo rurabashaka ari hehe ari hehe ari inyoni zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza ngwini wacu ngo abo bana b'iwacu we ngo ababeza baraje we tuje kubaka iyo barasaba kareshya ababeza baraje we tuje kubaka uyu munsi wa none we ababeza baraje we tuje kubaka uyu munsi wa none we ntakiri uturukundo we ntakiruta kubana we ngo ababeza b'iwacu gakoni k'abakobwa shenge gatakara ntibataye ibibero by'uruyumbu abashyitsi bari bageze
mu marembo nanjye nk'umwana mukuru nabajije bayoboye numva n'icyo cyakadasohoka y'umuryango n'itofi. reka rero baravuga ati nabumishije maze mbona hari inshuti z'umuryango zije zidusanga mu gitaramo. aragira ati mubyeyi rero ntago nari gutanga karibu ariko nabajije abakuru nta kibazo. urakoze urakagira imana ngira ngo nawe reka tumushimire kuko umuryango ahagarariye bawuhagarariye n'intore kandi yatoje. reka rero mbasabe tujye ejuru, umuryango wacu ntacyo twakora tutabwiye imana ko ariyo idushoboza byose. udafite ikibazo baza juru tugashima imana na roho mutagatifu. mana yacu soko y'ibyiza byose niyo dukomoraho ibyiza dufite kandi niyo dukesheje ibiguhesha icyubahiro, kandi natwe ubuzima bwacu ibyo dutunze ibyo dukora byose bibe biheshe icyubahiro. tugiye kumva ijambo ry'Imana usanga mu ibaruwa Pawulo mutagatifu, ibaruwa ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye abanyakoreni umutwe wa 7 umurongo wa 19 kugeza ku 38. turawutega amatwi ariko hagati aho bafite ingofero turamanza tuzivemo. ibaruwa ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye abanyakoreni. umutwe w'amagambo uragira uti mubabwire rero bavandimwe, igihe kirabashirana, aho bigeze abafite abagore nibabeho nk'aho batabigeze, abarira bamere nk'aho batarira, abanezerewe bamere nk'aho batanezerewe, bamere nk'aho batanezerewe, n'abacuruza bamere nk'aho ntacyo batunze, n'abakoresha iby'iyi si ntibagatwarwe nabyo kuko imisusire y'iyi si ihita bwangu. icyo nabifuriza ni ukubaho ntamagarara, umuntu utashatse ahibikana ibyerekeye Nyagasani ashakaho ko yanyura Imana, naho ufite umugore aharanira iby'isi ashakashaka uko yanyura umugore we, maze akaba yisatuyemo kabiri, bityo n'umugore cyangwa umukobwa batashatse bahibikanira ibyerekeye Nyagasani ngo bamutunganire ku mubiri no ku mutima, naho umugore washatse aharanira iby'isi ashakashaka uko yashimisha umugabo we. ibyo mbabwiriye kubafasha atari umutego mbagushamo, ahubwo ari ukugira ngo mukore ikirushijeho gutungana kandi mwegukiye Nyagasani nta nkomyi. niba umusore asanze ko yahemukiye umukobwa yasabye badashyingiranywe kandi yumva amufitiye irari, ntibashyingiranwe uko bisanzwe kuko ariko abishaka kandi nta cyaha kirimo. nyamara niba uwo musore yiyemeje mu mutima we kudashakana n'uwo mukobwa, nta gahato kamurimo, ahubwo abikuye ku bwende bwe azaba agize neza. bityo ushyingiwe aba agize neza, ariko udashyingiwe aba arushijeho kugira neza. iryo ni ijambo ry'Imana. amahoro ahoza aho. urugendo rwabaye amahoro. ni akavumba ariko kugera hano muri Huye ni ahantu heza, ndabona hatekanye n'ibintu n'itereke. yego
waciye mu gako cyane ndetse nanazamutse hamwe bavuga ngo impamvu itazakugeza ku ruyenzi ngo turayirya ariko njye nanze kuyirya nagize ngo tujye kuyisangira. nuje musanze turi mu gitaramo, uyu muryango uri mu gitaramo cy'umwana warangije amashuri. uyu muryango ni uwa Ntakirutiyaremye Viatori, ariko twaje gusanga igihe haje umukomanzi, ariko umukomanzi mwohereje ntabwo ari umujura, ni umukomanzi, ni intumwa. Bambwiye yuko ari mwe mugeze mu kindi yewe icyicaro maze kubona mu karere ka Bugesera, nkaba mpagarariye umuryango wa Munyankiko. ndagira ngo mbasabe mu cyubahiro bagomba umuryango wa Ntakirutiyaremye Viatori bo mu byubahiro byabo ndetse babahaye n'icyubahiro bigereje basuze. Murakoze cyane. Muri twari turi muri uru rugo biduhaye teze mu rugo iki kiganiro cyiza twagiranye n'uburyo mwari duhaye iganiriza uwo muryango wa Munyankiko Antoine. Baravuga bati ntabwo byarekeraho gutyo gusa, ubwo rero bakaba bampaye ituro ryo kubashimira uburyo mwemeye kubaha irembo. ndagira ngo nsabe umwana wa Ntazi kuryoha, ndagira ngo ukomeze wigire imbere dukomeze duhurire mu cya kabiri. urakoze Teofile. ndamukora kugira ngo ndagaruka akira nanjye nkuzimanire. ngiye kubona nkabona umusore umwe mu basore banjye ari gufungura nk'uko bisanzwe. sinabyitaho kubera ko nari mfite akazi kenshi, noneho nimugoroba mvuye mu kazi n'ubundi tugeze ku meza nkabona n'ubundi umwana asa ari gufungura nk'ibisanzwe. nkibaza icyabaye bikanyobera, ubwo nk'uwari warwaye aho kugira ngo afate icyo kurya nkabona afite ifoto akajya yifata gutya akayishyira mu gatuza. ubwo ndamwegera amubaza se cyangwa umusore wanjye kutari gufungura, anyereka ifoto. ambwira se shahu ko ntazi gufotora uko mbona ndi umusaza. arambwira nza kwitegereza ndareba kuri iyo foto abonaho ifoto y'umukobwa. arambwira ati rero uyu mwari ubona niwe wanzonze, niwe utuma narya niwe utuma naryama. ati nzatuza ariko mutuze mu gituza cyanjye. ndavuga ntituze umbwire ese uwo mwari koko urimo kuvuga urusha inyange kwera yaba ari umuntu w'umuryango? arambwira ati niwo mu muryango wa Ntakirutiyaremye Viatori, uhagarariwe na Byishimo Gaëlle Asumuta Furaha. ubwo rero nta kindi kirimo kutugenza, turimo turasaba Asumuta Furaha tumusabira Aimable. ubwo rero tubaye tubashimiye mu gihe gitegereje igisubizo cyanyu cyiza. turakwishimira umwana wacu warangije amashuri. hanyuma uragira uti tuzanye inzoga y'ituro turayibonye turanayibonye rwose. iki gitoki benzi bacyita guki? igitoki twenze bacyita ncitse kuvuga. ko ntangiye kumvuza namo n'ibindi, ariko ari nk'imfizi ije gutira cyangwa ari nk'igisigati. nari ngiye kuvuga ntisaba icyo ushaka muri ibyo baguhe, ariko
twubakishije umutingano. Hanyuma bati umugani ngo ingabo ntizongewemo izindi ibintu tukabitwarira rimwe. Murakoze cyane. Hanyuma tuye hano iwacu turaho, hanyuma rero uragira uti hari izina ry'umukobwa wavuze mu muryango wacu, urongera usubiremo n'ufite benshi ariko hari amazina bagenda batandukaniraho, noneho twumve ko twaza gukora cya gitaramo tukagihuza n'icyifuzo bazanye hano. Rero nk'uko ubimusabye umukobwa nk'uko narekare mbikubaha emapu Ningabire emapu yawe mubyeyi nk'umwana uzi ubwenge yewe nagushubuje ariko nakwikirije muraho neza. Mukuru umusore w'ubuvugira muraho kubera kugira kugire abanza baganye komera batadufite batwifuze mwana wake chakaboki asita furaha aguruka mugakumvira niba muhamashyize ntabwo mumushimye ntabwo mumushimye cyakora koko wenda reka mubwire rero tefuri karame iri zina sumuta furaha ni iry'umuryango kandi koko izina ry'umuryango turaryita, twamara kuryita tugashyiraho n'irindi zina. Asumuta furaha dufite niba benshi harimo witwa Mutumwinka rero niba ari ubusaba turaza kuguma tuganire kandi nawe arahari, nuko nyirasenge yaramutumye hirya hano, ariko Teofili ntugire impungenge, tangira usabe maze mutumwa cyangwa se uvuge tugukosha. Yitwa Asumuta furaha nk'uko koko ubivuze ntabwo nakwikosha umuntu iyi nka harabyo bavuga ngo niyo yasabiye na mama wacu na banyogokuru, ariko ntabwo ari ahubwo zirasa zirasa ntabwo ari iyo ahubwo zirasa niyo yasabye mama wawe oya zirasa ntabwo ari ahubwo zirasa urakoze cyane. za rumanga nazanye n'iki gicuba kugira ngo nacyo cyaki ikindi gicuba kibumbira ndasaba igicuba nacyo kibumbira kugira ngo nsabe ufite igicuba nawe akinegereze. Kuvuga rero ubwo icyo gice kubera ko muri iki gihe nta mpamvu